Shalom, shalom. Yes, ashimwe cyane. Tubahaye ikaze nanone kuri Ntabwoba TV muri wa mwanya w'isengesho ry'umunsi. Turabona ko message zanyu, comments zanyu ziravuga ko mubyishimiye, mubikunze, mubikeneye bikwiye kugumaho. Nicyo gituma turi gusaba Imana kudufasha kubyagura kurushaho. Kandi message zanyu zose tugezeho ziduhundi mukoro, ziduha icyo tugomba gukora. Ni byiza kureba video, ni byiza gusengana natwe, ni byiza gufata uyu mwanya tugasengana. Ariko niba ufite n'ikintu, inama, inyunganizi, birashoboka ko ushobora kunyura inbox. Abantu bafite nimero yacu cyangwa iriya nimero iri ku rubuga n'ubundi ibiriho, ukatugira inama uciye mu gikari, cyangwa na comment zanyu zitwongerera akazi, ziduha umukoro, ziduha icyo gukora kurushaho. Rero biba byiza. Turabashimiye uburyo mugenda mudushyigikiramo, mutwereka ko ibi bintu ari ingenzi, ari ngombwa, kandi ni umuhamagaro. Twari babwiye ko ari umuhamagaro mu gihe gisa n'iki, ko dukwiye gusenga. Impano zose, umurimo w'Imana mugari umuntu yakora. Maze iminsi numva ntekereza kuba nakwifuriza umuntu wese kuba umunyamasengesho, umuntu wese akaba umunyamasengesho ku gikumba. Kuko impano zose n'umuhamagaro wose tugira mu murimo w'Imana bibaye byiza byashyigikirwa n'amasengesho. So rero reka dufate uyu mwanya dusenga Imana. Mbahaye ikaze nk'ibisanzwe, ni Emmanuel Tuyishime kuri Ntabwoba TV. Ubutaha tuzajya tubatumira n'abatumirwa bandi atari jyewe ugumaho gusa. Ndumva mbyifuza, nibinadukundira isengesho rikurikiyeho tuzabatumirira umutumirwa. Hari abakozi b'Imana, abanyamasengesho, abakozi b'Imana, abahanuzi, abigisha b'ijambo ry'Imana, dushobora gufatanya umwanya wo gusenga, nubwo aba ari igihe kigoye cyangwa ari amasaha atoroshye, ariko kandi tugomba nabyo kubikora. Yesu abaho umugisha rero cyane. Turashimiye uburyo mudahwema kubana natwe. Twarabibasabye abantu bakunda kubana natwe mu buryo buhoraho. Kora subscribe, hanyuma tujye kugira ngo ujye ubona notification cyangwa ugerweho n'ubutumwa bwacu uri uwa mbere muri urya mwanya. Biragusaba gukora subscribe, biragusaba gukanda ku kazogera kugira ngo ujye ubona notification. Tubahaye ikaze rero, mugubwe neza. Hari ubwo mwajyaga mwumva turi kumwe n'abantu baducurangira piano, bacuranga gitari, bacuranga, badufasha kuririmba amajwi atandukanye mu buryo bwo hanze ya kamera. Ariko ubu turaza kujya tubatumirira umutumirwa, tunamubereke, dufatanye ibihe byiza byo gusenga mu mwanya w'isengesho ry'umunsi. Shalom. Imana ibahe umugisha mwinshi cyane, mugubwe neza. Ndagira ngo dusome ijambo ry'Imana tugiye gufataniriza hamwe gusengeramo. Mbifurije umunsi mwiza. Mba numva nasaba Imana ikawukuremere, ikawuguha ari umunsi mwiza, kandi nawe ufatanye nanjye. Tujye dusenga, dusengere umunsi wacu, kuko buri mugisha wose ugize haba hagomba kubaho imbaraga n'ingabo zagurukira kurwanya. Kandi umunsi Imana iguhaye aba ari umugisha mushya Imana ikongeye. Kandi Imana ikongeye umunsi mushya ibiguhereyemo umugisha w'uwo munsi. Yego, kuko n'ibyago biba mu munsi wabyo. N'umugisha rero ukwiye kuba ku munsi wawe. Buri munsi ugize ukwiye kukubera umugisha. Reka dusome ijambo ry'Imana, abacamanza ibice cumi na bitanu. Turasoma umurongo wa 19. Bibiliya yaravuze ngo, ariko Imana ifukura iriba irehi, amazi aradudubiza, nuko amaze kunywa umutima usubira mu nda, arahembuka. Nicyo cyatumye hahimbwa eni akore hari irehi na bugingo n'ubu. Dusubiremo. Imana ifukura iriba irehi, amazi aradudubiza, nuko amaze kunywa umutima usubira mu nda, arahembuka. Mva ibintu bibiri bibaye. Amaze kunywa amazi umutima wasubiye mu nda, icyo ni kimwe. Cya kabiri ngo arahembuka. Nicyo cyatumye aho hantu hahimbwa eni akore haritwaga irehi na bugingo n'ubu. Bibiliya ijambo ry'Imana na mateka tutari buvugeho umwanya munini. Ariko muramubona Samusoni aguwe gitumo n'igitero cy'Abafilisitiya, aboshywe ingoyi. Bibiliya iravuga ngo imbaraga y'Imana, kuko yari kiri muri Samusoni, ngo agira atya iminyururu yari imuboshye, ingoyi zari zimuboshye ngo zihinduka nk'imigwegwe, ziraturigurika, ziracika. Samusoni ngo aguwe gitumo n'icyo gitero, nk'uko umuntu ajya agubwa gitumo n'imbaraga mbi n'ibigeragezo n'amakuba
n'intambara z'uburyo butari bumwe, ariko ndakwifuriza imbaraga y'Imana ikugumeho, imbaraga y'Imana ibiri kuri wowe, hanyuma n'iminyururu n'ingoyi zose zaba zikuboshye, ndagusengeye mu izina rya Yesu, izo ngoyi zicagagurike, zishirire nk'iminyururu mu izina, nk'uko izari iminyururu ariko zishirire, zishirire nk'imigwegwe, kandi zahoze ari iminyururu ari ingoyi. Samson ngo ikabanyije gutya, cyangwa se agize ari cyangwa arwane n'ingabo, asanga ahantu ari aguwe gitumo, nta ntwaro n'imwe ihari. Naranezerewe. Muzi ko umuntu aba ahantu hatari intwaro, ariko Imana ikamuremera intwaro itari hasanzwe. Ndagusengeye mu izina rya Yesu, buri rugamba rwose uri buhure narwo, buri ntambara yose uri burwane, aho hantu kuri iyo tere ugiye kwirwaniraho, Imana ihakuremera intwaro itari hasanzwe. Haleluya! Imana ihakuremera intwaro itari hasanzwe. Bibiliya iravuga ngo Samusoni ngo abona urwasaya rw'indogobe, abona urwasaya rw'indogobe. Imana ikuremera intwaro mu kibanza cy'intambara. Ndanezerewe. Imana ikuremera intwaro mu kibanza cy'intambara, ahantu itari isanzwe iri. Ngo yegura urwasaya rw'indogobe, Bibiliya ivuga ngo arwicisha abantu igihumbi bose arabararika. Ngo yarazengurukaga gutya bakica abantu, akica abantu iburyo, akica abantu ibumoso. Samson ngo yica abantu igihumbi, ngo arangije urugamba agwa umwuma. Aguye umwuma ngo atakambira Uwiteka, abwira Imana ngo wakirishije amaboko y'umugaragu wawe, ntukunde ko ngwa mu maboko y'Abafilisitiya batakebwe. Ngo atakambiye Uwiteka, asenze ngo aho hantu hitwaga rehi, hatagira amazi, hatagira isoko, hatagira iriba, h'ubutayu ngo hatudubize iriba. Bibiliya nanezerewe. Uzi ko ahantu hatari amazi, ahantu hatari iriba, ahantu hatari isoko, ahantu hatari umugisha, ahantu hatari ibihe byiza, ahantu hatari isezerano, ahantu utari kubonera ibyiza, Imana igihahindura ikahindura umugisha mu gihe gitunguranye. Bibiliya iravuze ngo atakambiye Uwiteka asenze, abwira Imana ngo ntutume nicwa n'umwuma mu maboko y'Abafilisitiya. Ndagusengeye mu izina rya Yesu, Imana y'amahoro, ntikunde ugwa ku rugamba, ntikunde wicwa n'umwuma kandi warakoreye Imana, ntikunde ugwa ku rugamba, ntikunde ugwa ku rugamba ngo uzire amaherere, kandi uri umuntu wageze igihe cyo kuzana icyubahiro cy'Imana. Wararirimbye, warasenze, warigishije, wabaye mu nzu y'Imana, n'ubu uri mu murimo we. Imana ntikunde ko wicirwa n'umwuma mu rugendo. Bibiliya iravuga ngo Samson ngo iriba riratungurana ngo aranywa, ijambo rya mbere ngo umutima ujya mu nda. Imana igukorera ikintu gituma umutima usubira mu nda. Ayiwe, ndanezerewe. Haleluya! Imana igukorera ikintu gituma umutima wawe usubira mu nda. Umutima wawe ntiwongere kuguhagararamo, umutima wawe ntiwongere kubura amahoro, umutima wawe ntiwongere kubura ibitotsi, ntiwongere kumva ubuze amahoro. Imana igukorera igitangaza. Ndagusengeye mu izina rya Yesu, uyu munsi wawe, iki gihe cyawe, Imana igukorera ikintu gituma umutima wawe usubira mu nda. Imana igukorera ikintu gituma umutima wawe wuzura amahoro yawe. Imana ishimwe cyane. Samson ngo amaze kunywa kuri iri riba, umutima usubira mu nda, ngo arahembuka. Imana igukorera ikintu kiguhembura. Imana ihembure ubugingo bwawe, Imana ihembure umuhamagaro wawe, Imana ihembure ibyo ubamo, Imana iguhembure wongere ube intwari y'Imana, wongere ukuboko ube ukuboko k'Uwiteka kw'imbaraga, wongere ukorere Imana mu gihe gisa n'iki, wongere wuzure imbaraga, wongere ugire umumaro mu gihe gisa n'iki, ubane n'Imana, wongere ubone ibitangaza. Ndagusengeye mu izina rya Yesu. Ntiwari uherutse kubona imirimo y'Imana, ntiwari uherutse kubona igitangaza kiremwe n'Imana, ntiwari uherutse kubona amaboko y'Uwiteka kugezaho imigambi yayo. Ndagusengeye muri uyu munsi, Imana yo mu ijuru ikora ikintu kiguhembura. Reka dusenge mu izina rya Yesu. Ndaguhendahenze, fatanya nanjye dusenge iri sengesho ry'uyu munsi. Imana iguhe umugisha mu izina rya Yesu. Ndagira ngo dusenge. Munkundire turirimbe gutya. Araza gushyira w'inzira, araza gushyira w'inzira, Yesu areba kure aho ntabasha kurora,
Zahora mwiringira we. Mana mu izina rya Yesu Kristo, Imana y'imbaraga nyinshi, Imana y'ubutware, Imana y'ubushobozi, Imana ivuga bikaba, Imana itegeka bigakomera, Imana itagira ikinanira. Turagushimiye kuri Imana iseruka no mu rugamba umuntu atateguye, no mu gihe umuntu atari yiteze ibigiye kubaho, ukenterivona, ugatabara, ukabanguka n'ingoga, ukarengera intore yawe mu gihe iguwe gitumo. Birashoboka ko hari intambara n'amakuba abadayimoni baturemereye ngo baze kuturemeraho, ariko turasenze mu izina rya Yesu Kristo. Ubwo bari ambushi bameze batyo biteguye kutugwa gitumo, batugusha intambara, baturemera intambara n'amakuba n'ibigeragezo, nawe ube witeguye Jehova kwenterivona mu buryo buri rapide, kwenterivona mu buryo bwihuse, kwenterivona mu buryo butunguranye tutabyiteze, n'ingabo ziduteye zitari ziteze ko ubwo butabazi bwabone. Turasenze mu izina rya Yesu. Niko bigendekeye Samusoni, aboshywe umwanzi we abona mushoboye, amurangije, wamuhaye imbaraga y'ubumana imugumaho, ibyari iminyururu, ibyari ingoyi zirashira zihinduka ngo nk'imigwegwe. Turasenze mu izina rya Yesu Kristo, buri muntu wese wagubwa gitumo n'amakuba, buri muntu wese wagubwa gitumo n'intambara iyo ari yo iyose, ndamusengeye mu izina rya Yesu, imbaraga y'Imana ibe kuri we, ku rwego ahangana n'intambara, ahangana n'amakuba, ahangana n'ibigeragezo byo bimuhindukira nk'imigwegwe. Nubwo wabimuteje, nubwo wabimuzaniye, yabibonaga nk'iminyururu. Ndasenze mu izina rya Yesu, imbaraga z'Imana zikomeye zihinduriye intambara y'uwera, zihinduriye intambara ya mwene Data, imuhindukire nk'imigwegwe mu cyimbo cy'iminyururu. Ndasenze mu izina rya Yesu Kristo ngo buri situation, buri tera yose yaba ariho, ndasenze mu izina rya Yesu, umubonere intwaro, umubonere uburyo, umushyirireho ingabo inini ntoya, ushingura icumu mu ntagara, wimira abamurwanya. Ndasenze mu izina rya Yesu, imbaraga z'Imana zikomeye ziba ziteguye guhangana, ziba ziteguye kurema ibitariho. Samusoni abonye urwasaya rw'indogobe ahantu kuri tera atari yiteguye, atagendanye intwaro, atagendanye inkota, adafite icumu, ariko Imana kuko ari ingoboka y'abayizera. Haleluya! Kuko Imana ari ingoboka y'abayiringira, imuremera urwasaya ahantu hatari intwaro ngo habone urwasaya. Akubita abafilisiti ibihumbi barapfa, ngo aguye umwuma. Uri Imana itabara bitari rimwe, uri Imana itabara bitari kabiri, uri Imana itabara bitari gatatu, uri Imana itabara. Ntawakamubwiye ngo nagaragaye mu itangira ry'intambara yawe, ntabwo aribwo nabura muri uyu musozo wayo. Samusoni arakubwira ngo ukundira umugaragu wawe ko nicwa n'umwuma, kandi wakirishije ubwoko bwawe amaboko y'umugaragu wawe. Arasenga, araguhendahenda, arakubwira ngo ntukunde kumwuma unyica, ngo umuremera iriba, isoko ahatamenyerewe. Ndasenze mu izina rya Yesu Kristo, uyu muntu ashobora kuba ari ahatamenyerewe, hatari umugisha, hatari ububasha, hatari ubushobozi, hatari icyizere, hatari icyerekezo, ariko uri Imana iremera amazi mu butayu ahitwa Garehi, hagahinduka eni hakore. Ni ijambo rivuga ngo ni iriba ry'uwambaje, natwe turakwambaje, natwe turaguhamagaye mu izina rya Yesu Kristo. Imbaraga z'Imana zikomeye nizo twiringiye muri uyu munsi. Uyu munsi wacu tushyize mu biganza byawe, uyu munsi wacu tushyize mu maboko y'Uwiteka mu izina rya Yesu Kristo. Imana y'imbaraga nyinshi, Imana y'ubushobozi, iyo twiringiye, iyo twizeye, iyo tudahwema kubwira, kandi iyo tutahwemye kubona, itarahwemye kutwiyereka, itarahwemye kutwigaragaza, niyo twongeye duhamagaye muri uyu munsi mu izina rya Yesu Kristo. Turahamagara ibitariho, turahamagara ibitararemetse, turareme ibitariho, turareme ibitagaragara, iby'amaso y'abantu atabona, iby'abantu batiteze ko bishoboka. Nibyo tubwiye ngo nibishoboke kuri aka gasozi k'intambara, turahamagara, izasaya z'indogobe, turahamagara amariba yitwa enihakore, kuko natwe twambaje Imana. Samusoni yaryise enihakore, haravuga ngo ntabwo ari iriba ry'imbabazi gusa, ntabwo ari iriba ry'ubuntu, ni iriba rivuye mu masengesho, ni iriba rivuye mu kwambaza, ni iriba rivuye mu byuye by'amasengesho n'ubusabe. Turasabye natwe muri uyu munsi, uyu munsi Uwiteka awuturemeremo amariba.
Uyu munsi w'iteka aho turemera bamariba Imana iha umugisha imirimo y'amaboko yacu, Imana iha umugisha ibitekerezo byacu, Imana iha umugisha intambwe dutera, Imana iha umugisha imirimo dukora, Imana iha umugisha amasomo twiga, Imana iha umugisha ingendo tugenda, Imana iha umugisha abantu duhura nabo, Imana ibaduhere umugisha. Turasenze mu izina rya Yesu Kristo, imbaraga z'Imana zikomeye zikorere muri buri buzima bwose turi bwisangemo uyu munsi. Turagushimiye Imana nkuru, turaguhimbaje ko wera. Iri ni isengesho ry'umunsi dushyize mu biganza byawe. Uyu munsi wacu, umunsi wacu, amahirwe yacu, umunsi wacu, umugisha wacu, umunsi wacu, ishimwe ryacu, umunsi wacu, ubuzima bushya. Turasenze mu izina rya Yesu ngo imbaraga z'Imana zikomeye zikore ikitari kitezwe n'umwanzi wacu. Turagushimiye ko tugiriye neza. Imbaraga zawe zikomeye zibane n'umuntu wese, imbaraga zawe zikomeye zibane n'abakwiringiye, imbaraga zawe zikomeye zibane n'abagushaka. Ku ijambo ryawe ryambwiye ko umuntu wegera Imana akwiye kwizera kwiriho kandi kagorora abayishaka. Gorora abera bawe, genderera abagushaka mu izina rya Yesu. Abategereza Uwiteka bo bazasubizwamo intege nshya. Turasenze mu izina rya Yesu, imbaraga z'Imana zikomeye zituremere iby'amaso yacu atari yiteze ko yabona. Imbaraga z'Imana zikome zituremere iby'abagose ubuzima bwacu batari biteze ko bishoboka. Turagushimiye kuri Imana irema ibitariho. Uri Imana ikora ibyananiranye, uri Imana ikora ibidashoboka. Izina ryawe nirihimbazwe. Turagushimiye kandi turaguhimbaje. Uyu munsi utubere ishimwe, uyu munsi utubere umugisha, uyu munsi utubere umunsi w'impinduka. Izina ry'Imana yacu nirihimbazwe. Uhe umugisha abacu aho bari hose ku isi, ubahe umugisha utagabanije mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Imana ibahe umugisha, Imana ibagirire neza, Imana ibambike imbaraga, Imana ibashoboze, Imana ibahe ibihe byiza. Mugire umunsi mwiza, mugire umunsi mwiza. Birashoboka ko dusenze gutya wowe ugiye nijoro, birashoboka ko dusenze gutya uri kubyuka, birashoboka ko dusenze gutya amasaha yaba atandukanye n'ayo dufite twe. Turagusengeye mu izina rya Yesu ngo ibihe byawe bikubere byiza, umunsi wawe ukubere mwiza. Imana ibahe umugisha mu izina rya Yesu. Turabakunda, turabazirikana, tubibuka iminsi yose. Imana ibahe umugisha mu izina rya Yesu. Ni mwene so tuyishima bakunda. Imana ibahe umugisha mu izina rya Yesu. Amen.